Neza mwese ibihe byiza cyane ku bari hano mu Rwanda abari muri Afrika abari ku isi yose aba diaspora turabashuhuje abari muri abari Burayi Australia America Asia mu bihugu bitandukanye byo ku isi mudukurikira mwumva ururimi mwese turabashuhuje ndetse dusuhuje n'abatakiri hano muri ubu buzima ku mpamvu nyinshi zitandukanye nyine zituma tubuvamo abenshi tukabuvamo tutabyishimiye cyane ariko nyine biba bigomba kubaho kuko niko bimeze n'ubuzima nizere ko mumeze neza tugiye gukorana ikiganiro cy'iminota mike cyane mwihanganire ko kiza kuba ari gitoya ariko ndabizi hari abo kiri we gishubije ko mwagiye mumbwira ko nkora ibiganiro birebire ikiganiro nshaka kubabwiriramo ukuntu ibintu bitatu ukeneye gukora mu buryo bwihutirwa ukarengera ubuzima bwawe ni ibintu bitatu ukwiriye gukora kugira ngo urengere ubuzima bwawe nitwa Mugwiza Jerry ni I Can TV ni Ingara Creative Arts Network dukora ibintu bitandukanye birimo cyane cyane ubuvuzi gakondo aho dufite moto ebyiri moto ya mbere ni make your home a pharmacy ni ukuvuga ngo ibyo mu rugo rwawe byose biba ari umuti kugeza no kugitwenge kuko nayo kirakiza kugeza no ku mibanire ugirana n'abo mubana kuko nabyo biri mu bintu bituma ugira ubuzima bwiza yurakaye buriya hari imisemburo ivubuka mu bwonko ikaguteza indwara iyo uhangayitse iyo ufite ubwoba indwara zigira ubukana hari amavirusi tuba tugendana adafite ubukana ariko warakara wahangayika wagira ubwoba ayo mavirusi agahita akugiraho urutabi cyangwa se akakugiraho ingaruka rero ubugomba kubaho nyine mu mwuzuro mu buryo bwo kuzura mu byiza apana mu bibi rero nyine ni ukuvuga ngo ugomba gukora ku buryo ubaho ibyo kurya byawe byo mu rugo ibyo kunywa mibanire byose ari umuti icya kabiri muri moto tufite muri Ingara Creative Arts Network natural healing dufite ishami rya natural healing dufite moto ivuga ngo heal without harm gukiza umuntu wamaze kurwara ariko utamubabaje ku buryo tuguha ju cyangwa se tukaguha icyayi cyangwa tukaguha ibiribwa bitandukanye ugakira utagombye kubabara urabizi umuntu hari uburyo bwinshi bwo gukira hari ugukiza umuntu umubaze hari ugukiza umuntu umutera urushinge hari ugukiza umuntu umukebye ahantu runaka murabizi kera mu kinyarwanda twacaga indasago tugakora ibyo bita kurumika kurumika byari byiza cyane ko bakuraga imyanda mu mubiri bakoresheje ihembe hanyuma nyine heal without harm ni hahandi tugukorera detox ariko dukoresheje ibikoresho bisanzwe nka kambuca n'urugero y'ingiyi tedokarigazok gusa nyine kubera uburyo abantu bayangishijwe ushaka kuvuga tedokarigazok soat umuntu akagukarifya nk'umuntu w'umukene utagira ibyo kunywa kubera ko utabona amafaranga kugura inzoga zipfundikiye utabona amafaranga kunywa amawine n'amalikers n'amalikers n'ibiki ariko mwumve ko tedokarigazok ni igihumyo ni champignon bamwe bakita ngo ni ikinyabuzima ukora ukoresheje icyayi kingi kitunywa hanyuma wakora ukoresheje icyayi ukabasha kunywa ikinyobwa gifite intungamubiri dore uyu munsi hano nakivanze na kafe ikawa buriya ni nziza ku mubiri ntuyiyabize kame ukayinywa mu buryo buringaniye ifasha nayo mu bintu bijyanye no kurwanya kanseri ku badamu cyane cyane kanseri z'inkondo y'umura kanseri za matrice zo muri matrice n'ibindi yes noneho rero izo moto zacu uko ari ebyiri wenda tube tuzishyize ku ruhande ariko nazo ziri mu byo ndi bwifashishe kugira ngo ngusobanurire ibintu bitatu uyu munsi naguteguriye ugiye gukora kugira ngo utabare ubuzima bwawe utabare ubuzima bwawe icyo ni icya mbere ubuzima bw'ibigaragara utabare ubuzima
bw'ibitagaragara tagaragara hano hanze ariko bihari nyine hanyuma ariko unatabara ubugingo bwawe ibingibi abantu benshi nago babyemera umwanzi yaratwibye ageza ubwo twiba atu ageza ubwo adukonvenka cyangwa se atwemeza ko Imana itabaho ariko uramutse uvuze uti Imana ntibaho ubwo na Satani ntabaho nawe ubwawe nturiho tujye tubyumvikana niba Imana itariho nawe nturiho kuko niba uriho se ukabuhakana ko Imana itariho ubwo wariremye se ngo ibintu byose ngo byabaye mu buryo bw'impanuka ibintu byose byabaye mu buryo bw'impanuka vraiment urebye ukuntu umubiri wawe ukoze mu buryo butangaje ushobora gutinya kugagarara ku maguru yawe abiri ukavuga uti Imana ntibaho njyewe nemera ko Imana ibaho ni nayo mpamvu numva mfite umutwaro wo kubimenyesha abantu benshi bashoboka kandi nkongera nkanasaba imbabazi abantu bagiye bamfata nk'umuntu utemera Imana ntabwo ndiho ntemera Imana icyo ntemera ni ikiyitiriye Imana ariko nemera Imana nemera n'uburyo bushoboka bwo kuyiyoboka kandi nkanubaha buri muntu uburyo yayiyobotse cyangwa uburyo yumva ndabyuba nibuka umunsi umwe twari turi mu ishuri rimwe kabiri gatatu n'umudamu watwigishaga w'umuhindekazi noneho twatangira kwiga ibintu bijyanye n'ibyo bita rituel noneho agahita avuga ngo uri buze kuvuga gutya na gutya na gutya na gutya ngo buri muntu aze kuvuga gutya na gutya njye ngahita mvuga ngo njyewe nsenga Imana imwe nabivuga nkahita mbona ameze nk'ababaye kuko wo mu Buhinde iwabo basenga Imana amamiliyoni nabimubwiye bwa mbere mbimubwira ubwa kabiri niba yaragiye akamedita akavuga ati niyongera nzamusubiza gutya undi munsi yarambwiye ngo gusenga Imana imwe nibwo bukene bwawe ibyo ngibyo ntukazajya ubyirata kuko hari ukuntu tumeze nk'abashaka gucira abandi imanza ngo kuko basenga Imana nyinshi nyamara ntabwo turi mu bitekerezo by'Imana ngo tumenye niba gusenga Imana nyinshi ari cyo cyaha cyangwa gusenga Imana imwe rukumbi ari cyo cyaha cyangwa se gusenga Imana imwe rukumbi ari byo bikwiriye cyangwa gusenga Imana nyinshi ari cyo cyaha bavandimwe inshuti zanjye dukundana munkurikira mukurikira bino biganiro mureke tubeho tugerageza guhuza ahubwo imitekerereze yacu n'ibishimwa n'Imana kurusha gucirana imanza ntabwo wamenya ushobora gusanga ngo usenga Imana nyinshi afite ukuntu yihuza nazo kandi bikamubyarira imbuto kurusha ko we waba usenga Imana imwe warangiza wenda ukaba nta n'imbuto wera ugasanga ibyawe biraho ngaho gusa ni ukwirirwa utyoza abandi ariko mu by'ukuri ari nta kintu kirimo uburyo bwa mbere rero giye gutabara ubuzima bwawe mu buryo bw'ibigaragara uyu munsi nagwa ibintu bitatu gutabara ubuzima bwawe kuvuga ngo ni ibijyanye n'ibihingwa tumaze iminsi tunabashishikariza hano hari icyo bita sesame iyi ni sesame y'umukara utungu tunasanze twaragiye ahantu hari hatari ifumbire kandi rwaho hari iteke tumaze iminsi tuzisarura kuko tuba tugomba kuzikuraho zitari zera cyane ngo zitaduke zigwe mu murima hanyuma ngeze nsanga utu turacyameze gutya ndavuga waw uyu munsi ndabona none icyo ndi buze gukoresha n'ikiganiro ko murabona amazi iminsi nta biganiro mba kubera mba ndi muri ibyo nyine iyi ni sesame y'umukara mu kanya ndaza gusaba umwana akurure kamera ayibereke hano urabona ko mo imbere ni umukara hanyuma hakaba iyi chia seed yo rwose hari n'abantu bazejeje bampamagara bambwira bati nyamuneka turangira isoko kuko turejeje ubwo rero nkaba nabonera no kubwira abantu muze mugure chia seeds mugure zirahari nyinshi zimaze kwera ku buryo abahinzi bazo rwose bakeneye ko mubaha ku mafaranga wahamagara kuri 078835 06677 ukabasha kuza kuzifataho hari abarimo gutegura umurima bashaka kongera kuzihinga bundi bushya sesame y'umukara ngiyi ubu hano iraza kuba uki ni igitonore cyayo niko navuga olala urayibona ko iratubuka cyane ku buryo intete imwe ivamo rwose sesame zuzuye nk'urushyi intete imwe gusa ubu iyi ni intete imwe iriho bino byose bino bisogwe byose
sesame y'umukara, black sesame, ntabwo imenyerewe cyane ku masoko yo mu Rwanda. Muramutse muje tukabaha imbuto twayihinga, hanyuma yamara kumera tumaze kubagara tukayitigitira, tukabona abaguzi, abaranguzi cyane cyane mu ma supermarket n'ahandi. Hanyuma ikindi noneho ikingi cyo ndanakejeje ndagifite ni ikingi kibita flax seeds. Izi mbuto rero impamvu ngushishikariza kuzihinga ni uko zifite ibintu bitatu zihuriyeho. Zihuriye ku kuba ari ibinyamavuta, ari ibinyamisogwe bishobora kuvamo n'amavuta, urumva. Ariko mu kintu cya mbere bikorera ubwenge bwacu cyangwa se umubiri wacu muri rusange, icya mbere iyo uziriye urahaga ku buryo donc ushira inzara ku buryo ushobora gufata nk'ibiyiko bibiri bya sesame mu gitondo, ukanywa ibirahuri bibiri by'amazi, ugashyiramo n'ikirahuri cy'ubuki, ukirirwa ugenda umunsi wose utigeze ugira ikibazo cyo kwekuba evanui, kwa kuntu umuntu amera nk'utaye ubwenge kubera inzara. Inzara nyine ushobora kuyivuga ugahita uvuga se buriya inzara se buriya itekereje wate. Birashoboka, nta kidashoboka nk'uko mwagiye kubona mukabona twisanze mu mazu, inyamaswa arizo zirimo kugenda zonyine. Wamenya ari ibiki se? Wamenye ejo waduteganyirije iki? Ni ukugira ngo ubiteganye ibi bihingwa uba ubifite mu byo ukunda guhinga, niba ushobora guhinga cyangwa se atari no kubigira ngo wowe ubigire, ahubwo ufashe abantu batandukanye bazabikenera mu minsi iri imbere. Hari igihe byaba ngombwa ko ushaka kuzajya umara iminsi myinshi utabashije kurya, ariko waba ufite sesame wibitseho, ufite ubuki, ufite n'amazi, ukaba wamara ukwezi, ubutabazi bundi bukazajya kukugeraho utapfuye cyangwa se utabuze ubuzima bwawe. Hari impamvu nyinshi ntabwo ndi bwirwe nzirondora. Aho ngaho rero ni uburyo bwo kwirinda, bwo kwirwanaho mu buryo bw'umubiri. Ikindi rero ni roho yawe, uburyo ugomba kuyitaho muri ino minsi. Muri ino minsi hari impamvu nyinshi zitandukanye zituma ugomba kwita kuri roho yawe, kuko ibiri guhangayikisha umuntu ni byinshi, ibiri gukanga abantu ni byinshi, ibiri gutuma umuntu yumva acitse intege ni byinshi, gucika intege mu bwenge, ugahita wumva hahamutse, ugahita wumva ubuzima ntacyo bumaze, ku buryo bamwe bagiye gutangira kujya baniyahura. Ibyo sinabikubeshya, areba avuga ati aho kugira ngo mfe urupfu rumeze gutya na gutya na gutya, kafazarereka mbirangize. Rero fata umwanya, ikintu kizagufasha cyane kuko ushobora no kuzagera igihe ukabura amashanyarazi cyangwa se bakanayakwima cyangwa se bakanayakura mu gace mutuyemo. Igihe rero uzaba udafite amashanyarazi uzakenera ikintu bita buji. Ahangaha njyewe ukuntu njya nyigenza iyo nshaka gucana buji ni uburyo buri mu byo nize nyine. Ushobora gufata ibintu bijyanye n'amabuye ukabishyiramo mu kirahure. Hari amabuye njya nkoresha, ariko this time nakoresheje amasaro kuko nabikoze ejo bwije. Hanyuma ndavuga nti byiza reka nkoreshe amasaro. Fata rero amasaro, kubera ko ano masaro yose nagiye nshyiramo afite ikintu avuze kuri njyewe. Harimo amasaro ya kararasta, hakabamo amasaro y'umukara n'umweru, ayo nayo afite icyo avuze. Hakabamo ikimenyetso cya ank nacyo nagishyizemo. Hanyuma nshyiramo amasimbi. Ikindi kintu nashyizemo ni utubuye nka tubiri twa turquoise. Ibyo bintu byose wenda ngiye muri detail kukubwira icyo bimaze kuri njyewe, ntabwo ari ngombwa ko mpita mbikubwira nonaha. Ariko wowe niba udafite ibyo ngibyo byose wafata amabuye aya ngaya asanzwe, amasarabwayi cyangwa biye ziriya zo muri boutique, ukagenda ukazigura kuko kagomba kuba kanameze nk'umutako. Hanyuma ugashyira mu kirahure, ugahita ushyiramo kimwe cya kane cy'amazi. Wamara gushyiramo kimwe cya kane cy'amazi ugaterekamo buji isanzwe, ingiyi wagura no muri butike cyangwa se n'ahandi mu ma supermarket amabuji abahari. Warangiza ugasukaho amavuta angana n'ay'amazi, amavuta angana n'amazi. Urabona ko nacanye amavuta agenda agabanuka, ariko amavuta agomba kuba angana n'ay'amazi. Warangiza ugahita ugacana nyine buji nayo nayicanye ikiri nini. Iyo bigiye bikagera kuri ya mavuta, buji ntabwo izima.
ngo nukuvuga ngo ni nkigiye waba wahisemo gusoma igitabo umwanya munini kandi wenda udakunda urumuri igiye waba wahisemo gufata umwanya wa meditation ko meditation urayikeneye cyane uzafata umwanya wo kumedita nk'ejo hari amakuru nirewe mbona acicikana y'abantu y'umudokteri bahaye ijambo aravuga none ndahungabana mera nk'igishungwe neza ndavuga mana yanjye amaherezo y'ibi bintu nayahe ariko kugira ngo udatentebuka burundu iyo ucanye buji ugafata umwanya ukayitegereza ugahumeka umwuka mwinshi ukawusubiza mu nda ukawugarura hanze wumva uruhutse ukumva utuje ubundi hasigaye ubugingo bwawe cyangwa se ibitekerezo byawe ukabiyobora mu nzira imwe mu nzira inyoye itunganye ukareka kuguma gutekereza ku biri hirya no hino cyane cyane ko uyu mubiri twambaye n'ubwo uryana kara ariko ntabwo ari umubiri ntabwo twege turi umubiri turi roho kandi turi roho igomba kubaho itekanye rero kugira ngo ibitambuka byose bye kukugiraho ingaruka ngo bitume uhinduka nk'ikinyugunyugu kiri mu muyaga ikintu ugomba gukora cyambere ni ugutuza rero gutuza hari uwabikora wenda nta kindi kintu yifashishije njyewe je prefere gukoresha buji icya nyuma nsorezaho kugira ngo muri ibi bintu bitatu nari nkubwiye ikijyanye no gushaka ibi bimera cyangwa ibi bihingwa izi imbuto no gucana iyi buji icya gatatu ni isengesho nyamuneka murabizi abantu bemera imana bazi ko kubeshya ni icyaha ariko urahamagarwa bakakubwira ngo sinyira ahangaha ko wemeye ibi n'ibi kugira ngo ubashe gusova ubuzima bwawe kugira ngo ubashe kurengera akazi kawe ugasinya ariko tusinye contre ton gré ibyo usinyiye ntabwo mu by'ukuri ubisinyiye kubera ko ubishaka nk'uko byanditse mu rupapuro handitsemo ko ubyemeye ko wemeye kubikorerwa ariko ntabwo mu by'ukuri ariko bimeze rero icyo gihe ni ukuvuga ngo ugomba kwikiranura n'umuremyi wawe bamwe bamwita umuremyi ariko njye mwita data wa twese ugomba kwikiranura na data wa twese ukamubwira uti data nyagasani imana ishobora byose dore ibimbayeho nsinzwe urugamba nsinye isezerano mu by'ukuri biryanditsemo atari byo njye nemera ku mutima wanjye none rero ubwo mbyemeye wowe ukaba ubibona ko ariko bigenze kubera ko umubiri nta kundi kuntu byari kugenda ndagusabye ngo nshyire ubugingo bwanjye mu biganza byawe wowe wenyine aba wowe uzategeka aho ubugingo bwanjye buzerekeza umunsi navuye muri uyu mubiri ibi ndabibwira abemera abatemera mwihangane abatemera imana abatemera ko roho itura mu mubiri abatemera ko ibitubaho hanze bitugiraho ingaruka abatemera ko ibigaragara tubonesha amaso biyobowe n'ibitagaragara abatemera ko abatemera je m'excuse mumbabarire abantu batemera ntimwemera mubyihorere nta kibazo rwose nta n'umuntu ubiguhatiye kwemera buriya ni ikintu kiri gatozi ibyo ndi kuvuga ndabibwira abemera rero dusangiye ukwemera musabe imbabazi upfukame mu cyumba cyawe apana kujya ku gasozi apana gushaka abantu ngo mujye gukora igikundi ngo mujye kuzuza ngo ahantu ngo mugaragare ko bwo muri mu rusengero buriya mwana genda mu nzu ye nk'uko Yesu yabikubwiye wirekure mu nzu yawe ugarurire nk'urugi ubwire Imana ibona ahatabonwa n'amaso y'abantu usaba imbabazi uvuga uti Mana nyagasani nasinyiye ikintu umutima wanjye utemeranya nacyo ariko byagenze nawe urabibona kwanza nta n'ikintu cyinshi tuba tugomba kubwira Imana ni ukugira ngo gusa wikiranure nawe ubwawe ubundi gusenga ni ukugira ngo ibyo watuza akanwa kawe bikugirirwe mu buryo runaka nuko nkuko bimeze ndabona umwana arimo kumbwira ko nta mwanya uhari reka mbashimire cyane mwese abakurikiye kino kiganiro kigufiya kiganiro dukoze ni ukuvuga ngo ndabashimiye pe ndagusaba gukora like ndagusaba gukora subscribe ndagusaba gukora share fata iki kiganiro ugisunikire inshuti yawe mu bo uzi neza ko bashishikajwe
n'ubuzima bwabo bw'ibigaragara, ubuzima bwabo bw'ibifatika, ubuzima bwa roho n'ubuzima bw'ubugingo. Kibasunikire kuko kugisharinga byo kukarubanda ngira ngo wenda hari hari abashaka kukubona mu munyantege nke kuko wemera mu bwiza wavangiwe, ariko nta kibazo, ntekereza ko bibaye byiza abantu bose bavangirwa nkanjye. Reka mbashimire, reka twongere mu kandi kanya kaza kugaruka.